ere benisitai drai shaini gome taya bini sansoma gome ene mora kandu kuwa taya bini sansoma drome kide ene shakaya bayaganda. Uwiteka aravugana nawe Farawo, arakubwira ngo yewe Farawo we, Payasire mora gome wafatiriye ubwoko bw'Imana ene zome gome. Arabayasire arakubwira ngo rekura abahanuzi, rekura abapastori, rekura abavuga butumwa. Arakubwira ngo yewe Farawo, nutarekura ubwoko bw'Imana urapfuye. Niko Uwiteka avugana nawe. Arakubwira ngo yagutumyeho intumwa, aravuze ngo yagutumyeho abahanuzi. Payasire mora kide drai shayini, arakubwira ngo yagutumyeho inshuro ya mbere wanga kumva, aravuze ngo yagutumyeho inshuro ya kabiri wanga kumva, aravuze ngo yagutumyeho inshuro ya gatatu wanga kumva, aravuze ngo yagutumyeho wanga kurekura ubwoko bw'Isiraheli. Arakubwira ngo urapfuye. Uwiteka aravuze ngo urapfuye kuko wabujije abanyamasengesho gusenga. Arakubwira ngo urapfuye yewe Farawo wafatiriye ubwoko bw'Imana. Uwiteka aravuze ngo nutarekura ubwoko bwanjye urapfuye kandi uzapfana n'ibizira byawe. Uwiteka aravuze ngo uzapfana n'ibizira byawe, uzapfana n'iyo miti wakuye mu bapfumu. Arakubwira ngo yewe Farawo we, nutarekura ubwoko bwanjye urapfuye. Imana iravugana nawe ngo niwumve enetaya mora, hari icyo nagambiriye ku bantu banjye, hari icyo nagambiriye kubakorera, nagambiriye kubatabara. Umugambi wanjye ntabwo uzahera kubera ko ndi Uwiteka. Enetaya ene bini sansoma ene gome drome ene shayita kayabayagana. Wafasha abagabo, wafasha abagore, yewe Farawo wafasha urubyiruko. Payasire kide amina. Uwiteka arakubwira ngo barekure nutarekura ubwoko bwanjye urapfuye. Niko Imana ivuze. Uwiteka arakubwira ngo yagutumyeho inshuro nyinshi wanga kumwumva, wanze kumva, ariko ntabwo uzanga no kubona. Niko Uwiteka avuganye nawe. Ene mora ene gome drome ene shayita kayabayagana. Uwiteka aravuga ngo Abayisiraheli barasenga, Abayisiraheli biyiriza ubusa, Abayisiraheli barataka, Abayisiraheli bihana ibyaha. Nanjye nje kubakiza mbakure mu maboko ya Farawo. Niko Imana ivuze. Ene mora gome ene drome shayini paya sansoma ene takayabayaganda ene mora grive. Uwiteka arabwira Farawo, arakubwira ngo nurekure. Niba wanze kurekura, Imana iravuze ngo 2026 Farawo urapfuye urarimbutse. Niko Uwiteka avuganye nawe. Arakubwira ngo cyumvire ijwi ntiwinangire. Payasire kide wanze kumvira abahanuzi, wanze kumvira ubutumwa, wanze kumva naragusuye mu nzozi, wanze kumva nakwohereje abahanuzi, wanze kubumvira nohereje abavuga butumwa, warabasuzuguye. Imana irakubwira ngo ubwo wanze kumva enetaya bini ene sansoma urapfuye. Imana irakubwira ngo urapfuye. Imana iravuze ngo urapfuye. Imana iravuze ngo urapfuye. Yewe Farawo we urapfuye. Uwiteka arakubwira ngo urapfuye. Nutumvira ubutumwa urapfuye. Nutemera kwihana urapfuye. Nutarekura abahanuzi urapfuye. Nutarekura abavuga butumwa urapfuye. Nutarekura abashumba urapfuye. Nutarekura abakozi banjye urapfuye. Niko Uwiteka avuganye nawe. Arakubwira ngo cyumvire ijwi niwihane, nuhindukire, nukora ibyo gukiranuka kugira ngo nzakugirire neza. Nari naraguhaye amasezerano mvuga kuzaba umwami, umaze kugera ku ntebe urangura goma, ariko Farawo we urapfuye.
urapfuye niko Imana ivuze. Uwiteka arakubwiye ngo arekure ubwoko bwanjye kubera yuko hari aho nabusezeranije kujya. Niko Uwiteka avuganye nawe. Amina. Nongeye kubasuhuza. Nitwa Immaculée Nyirabizimana. Ndi umugore nubatse urugo. Ndi umukristo. Nkunda gukorera Imana. Imana nyikorera mu buryo butandukanye. Ndi umuhanuzi, ndi umuvugabutumwa, ndi umunyamasengesho, nsengera abarwayi, hanyuma nkora n'indi mirimo itandukanye y'itorero. Reka nsoreje muri iri jambo riri mu gitabo cyo Kuva ibice 3, umurongo wa 8 n'umurongo wa 9. Ndinginga pasiteri kumfasha gusoma aya magambo y'Imana. Wewe wumva iri jambo ry'Imana, nurikomeza uzagubwa neza, ariko niwanga kumvira Imana, inkota y'Uwiteka izakurya. Hanyuma reka badufashe gusoma. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Igitabo cyo Kuva ibice 3, umurongo wa 8 n'umurongo wa 9. Twumve iki jambo ry'Imana rivuze. Kuva igice cya 3 umurongo wa 8. Kandi manuwe no kubakiza. Bibiliya iravuze ngo kandi manuwe no kubakiza. Mbakure mu maboko y'Abanyegiputa. Ngiye kubakiza mbakure mu maboko y'Abanyegiputa kuko babakoroneje. Mbakure muri icyo gihugu. Ngiye kubakura muri iki gihugu cy'uburetwa. Mbajyane mu gihugu cyiza Kigali. Ndashaka kubajyana mu gihugu cyiza Kigali kirimo amata n'ubuki. Gituwemo n'Abanyakanani. Iki gihugu gituwemo n'Abanyakanani, gituwemo n'Abaheti n'Abamori, n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi. Amena. Nuko dore gutaka kw'Abisiraheli kwangezeho. Aleluya. Gutaka kw'Abisiraheli kwageze mu matwi y'Uwiteka. Gutaka kw'Abisiraheli kwageze mu maso y'Imana. Gutaka kw'Abisiraheli kwamaze kumvikana. Abayisiraheli impamvu batatse nuko bari mu mirimo y'uburetwa. Babakoresheje imirimo y'uburetwa, babakoresha imirimo y'ubusinzi, babakoresha imirimo y'ubusambanyi, banyongaga ibimashini bakarara babinyonga ijoro n'amanywa. Bakoze imirimo y'uburetwa, ariko nubwo bakoze imirimo y'uburetwa bari bafite amasezerano. Haleluya. Bari bafite amasezerano yuko bazava muri iki gihugu cy'uburetwa bakagera i Kanani mu gihugu cy'amasezerano. Imana ishimwe cyane. Kandi nabonye agahata Abanyegiputa babahata. Amen. Uwiteka yabonye agahato Abanyegiputa abahata Abayisiraheli. Imana igira umwanya cyangwa se ifata umwanzuro wo kuza kubakura muri iki gihugu. Abayisiraheli bari mu gihugu cy'uburetwa bari bafite amasezerano. Imana yari yaravuganye nabo, irababwira ngo nzabagirira neza, irababwira ngo nzabambuza, nzabakura muri iki gihugu. Nubwo ari igihugu kitanyumvira, nubwo ari igihugu kibamwe ibiyobyabwenge, nubwo ari igihugu kibamwe abapfumu, nubwo ari igihugu kigambana, nubwo ari igihugu kibamwe abarozi, nubwo ari igihugu kibamwe abasinzi, nubwo ari igihugu kirimo abasambanyi, Uwiteka abwira Abayisiraheli, arababwira ngo njyewe Uwiteka mbahaye amasezerano, nzabakura muri iki gihugu, nzabajyana mu gihugu Kigali, mu gihugu kirimo amata, mu gihugu kirimo ubuki, mu gihugu kirimo amasezerano. Imana ishimwe. Hanyuma Farawo agomeza gufata ubwoko bw'Abisiraheli, nubwo Uwiteka yari yamutumyeho yanga kumva. Farawo yanga kwemera. Farawo Imana imuzanira ibihano. Farawo ahura n'icyago, yanga kurekura ubwoko bw'Imana,
ariko Uwiteka akomeza isezerano kuko yari yavuganye n'Abayisiraheli arababwira ngo nzabakura mu gihugu cy'uburetwa, nzabajyana i Kanani, mu gihugu kigari, mu gihugu kirimo amata, mu gihugu kirimo ubuki, nzabaha umugisha. Abwira abagore, abwira abagabo, abwira abasore, abwira abakobwa, abwira urubyiruko, arababwira ngo nzabakurayo mbajyane mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki. Hanyuma Farawo ubwo yari ahejeje ubwoko bw'Imana mu businzi, mu busambanyi, mu bujura, Uwiteka aravuga ngo sinshaka yuko ubwoko bwanjye bw'Abayisiraheli buzapfa burimbutse. Hanyuma Uwiteka arangije abaha umugisha. Ndashoje. Yewe mukobwa, yewe mugabo, yewe musore, yewe mukobwa ufite amasezerano Imana yavuganye nawe, ikubwira ko izakugirira neza. Yakubwiye ubukwe, Farawo arabufata. Yakubwiye diplome, Farawo arayifata. Yakubwiye ko uzaba umukire, Farawo arakudindiza. Yakubwiye ko azakugeza mu bindi bihugu, Farawo arakudindiza. Ndakubwira ngo guma mu masezerano, Erebini Staya, ndakubwira ngo guma mu bihe byo gusenga. Uwiteka niwe wagwaye amasezerano kandi azayasohoza. Icyo usabwa ni kimwe, ni ugukora imirimo y'Imana, ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ugukunda kuvuga ibikuri mu mutima nk'uko bimeze. Hanyuma nubigenza neza, Uwiteka azaguha umugisha. Ndashoje. Imana ibaha umugisha abadukurikiye. Imana kandi ibambika imbaraga. Nubwo Farawo akomeje kuba Farawo, ariko hari icyo Imana yavuze ku bantu bayo. Ndashoje. Mugume mu bihe byo gusenga, mugume mu bihe byo kwinginga Imana, mugume mu bihe byo guhendahenda ijuru. Imana izabagirira neza, izabohora amasezerano yanyu kuko ari Imana yavuganye namwe. Niyo kwizerwa, igira neza, igira imbabazi, ibabarira ibyaha, kandi iyi Mana ijya yitura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Murakoze, turabashimiye. Mucyumviye message, mugire guhindukira, umuntu wese agaruke mu bihe byo gusenga no gukorera Imana. Hanyuma nsoza, reka dusengane Imana, tubohoze ubwoko bwayo Farawo yafashe kugira ngo Uwiteka abagirire neza. Turagushimiye Mana, turaguhimbaje. Uri itangiriro, kaba n'iherezo. Kuva kera ntabwo amaboko yawe yigeze ahera ngo ananirwe gukiza, kandi n'amatwi yawe ntabwo yigeze apfa ngabure kumva. Ijambo ryawe rivuga ko ibyaha by'abantu ari byo bituma Uwiteka atabumvira. Tugushimiye kuri mwiza, ubereye mwiza bagutegereje bose. Narindimo sengera bene data. Hari abantu Farawo yafashe abafatira mu businzi, hari abo Farawo yafashe abafatira mu busambanyi, hari abo yafatiye mu bapfumu, hari abo yafatiye mu bugambanyi, hari abo yafatiye mu bujura. Bantu b'Imana ndabasengeye, abantu bacyumvirijwe nibihane bahinduke, abavuye mu bihe byo gusenga niba bigarukemo. Herebone mora enedrai shayini. Hanyuma abantu bakibirimo, Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza, ibakingurira inzira, ibafungurira imiryango. Abafite amadeni Uwiteka bishyurire, abafite intambara Imana ibarwanirire, ababuzaho kuba Uwiteka baho kuba. Ndabasengeye, Imana ishyigikira abagabo, ishyigikira abagore, ishyigikira urubyiruko mu izina rya Yesu. Abantu buzura umwuka, abantu bagubwe neza, abantu bagire kwizera, bategereza amasezerano y'ibyo Imana yavuze. Imana izibasoreze, izina ry'Uwiteka rimbazwe. Turagushimiye kuko ubyumvise no kubikora mu izina rya Yesu. Amina. Amina. Amen. Imana ikumugisha kandi ukomereza amaboko. Nyemerere twegeza ku musozo, uduhereza telefone ushobora kwifuza kuza kuvugana nawe. Nimero yanjye ya telefone ni 078 73 81 362. Ndabakunda, mugubwe neza. Amina.